ijoro njya kuza nagize ubwoba cyane nagiye kubona mbona ndimo ndagenda ninjira mu mazu y'abantu ngo nkajya ngenda nsohora imyanda ngo nsohora narindi kumwe n'abandi bantu nabonaga tubisohora n'ibishingwe ngo nkabara turi gusohora ibishingwe biri mu mifuka Imana yarambwiye ngo nimbwire abanyarwanda ngo babe maso basenge kubera yuko Imana irababaye kandi Imana irimo kurira nambwirwa ngo abantu nibasohora ibyaha mu mazu yabo bakizwe bere kugira ngo Imana ibashe kubarinda akaga kari imbere uyu umwaka turimo nimbwira ababyeyi babyuke bajye basengera abana babo nijoro ngo mubyuke mutakira abana banyu nijoro mubabarogere kubera yuko ibibahiga biri hanze ahangaha ngiye kureba mbona bambaye amakabutura abandi bambaye amapantaro ndangije ndavuga none se aba bagore ko mbona bambaye amapantaro ndangije ijwi numva rirambiye ngo aba bagore bambaye amapantaro nyine nuko bimeze nyine n'udukiza twagakiza kagace narabahamagaye mwanga kumva nkoresha abahanuzi bose nkuko nanjye naje hano abenshi bavuga ngo niko byahoze ngo nabasaze niko bimeze ngo hanyuma ngo ko nzabaninira ubwo muzantakira ibi byabagezeho ngo nanjye nzabihorera nanjye nzabimama amaso nzabimama twisi nzabumva bamwe bahoze ngo bandabimenyereye byahozeho byamwe bivuga ariko byanze gusohora hanyuma rero najya mbabwira ko twabisohoyemo ibyavuzwe byose tubyicayemo ibyo Imana yagiye babwira byose ubu tubyicayemo twabwiye ubutumwa bwinshi igihe kinini mu nsengero ariko benshi babigize nayo hanyuma rero najya mbabwire ngo igihe tugezemo ni igihe kigoye ni igihe kiruhije umugenzi ugisiyoni ni igihe kiruhije n'umupagani ariko gena narabwiwe ngo nimbabwire ngo ibibi byo byaje nibongere basenge Kiza kiradutegereje mu ijuru Kizi cyarwamo n'abatowe na Yesu Amahoro y'Imana kuri wowe isimo gukurikira Beura washyingiwe Beura washyingiwe n'umuyoboro bivuga ubutumwa Imana duhaye kugira ngo tuvuganireho cyangwa se itorero rya Kristo mu moko ataramwe dukomeze kwegerana tuganire tubwirane ibyururutse imitima nitusogeze pamphlet ngize umugisha kubana n'uyu mubyeyi nagira ngo tumuhe ikaze adusuhuze tuze kugana tuziranye ni karibu murakoze cyane yitwa Mukankusi Josephine yego ndo mubyeyi ndo mama Imana ihagurukije mu gihe gisa nk'iki gikomeye kugira ngo mbashe kuyikorera no kugeza ku bantu bose ubutumwa Imana yampaye kubagezaho yego urakoze cyane tuguhaye ikaze ndagira ngo umunyemerere mbanze ntangire nsenga gusenga ntabwo abantu bazi ntabwo bakunda ntabwo bakiba agaciro basigaye bumva gusenga ari ibintu by'umuhango yego ari nko kuvuga dawe uri mu ijoro ndakora mu Samaria ariko ntabwo ari byo gusenga no kuvugana n'Imana no kuganira n'Imana hanyuma ibindi byiciro byose bibaho mu isengesho biterwa n'ubwoko bw'isengesho umuntu ari gusenga cyangwa n'icyagambiriye muri iryo sengesho ariko by'ukuri gusenga by'umwanya witwa gusenga ni uburyo bwo kuvugana n'Imana niba njyewe nawe tujye kuvugana hanyuma n'utwumva nawe akaba ari bwumve ikiganiro cyacu kabona n'amashusho yego no gusenga bimera gutyo hari igihe abantu bagira batamenya ko kuba twashyizeho uburyo bwo kugira ngo nabo tuvugane kutabikoresha ntagara uko tutavugana ahubwo nuko ntacyo abikoresha no gusenga nuko bimara ni amahirwe Imana duhera muri Kristo Yesu njya nkunda kubwira abantu ngo mujye mwikwa ko mu isezerano rya kera ntabwo abisirayeli bemererwa kwisengera ntabwo byakundaga byasaga kaca ku mutambyi cyangwa se akajya gushaka umuhanuzi ariko muri Kristo Yesu twahawe ubwo uburenganzira bwo kwegera Imana bitagombye ko wasizwa amavuta ngo runaka cyangwa indi mihango runaka y'idini rya gukoreweho ahubwo biciye muri Kristo Yesu ndasaba umuntu wese udukurikiye akunde gusenga ku manywa na ninjoro kandi gusenga no gusoma ijambo ry'Imana nibyo biryo byonyine bitunga ubugingo ibindi bintu byose barababeshya hari umupapa umwe wanditse igitabo yandika ko
ngo umuntu uririmbye abasenze kabiri ariko ni ikinyoma. Ni ikinyoma kuko si ijambo ry'Imana, ni igitekerezo kiza umuntu yagize, ariko ntabwo byahindura ijambo ry'Imana. Bibiri ivuga ngo musenge ubudasiba, ntabwo yigeze ivuga ngo muririmbe ubudasiba cyangwa muhore muririmba muzaba musenze kabiri. Oya, abantu bizera muri bene ibyo bintu hari amateori menshi apfuye kiriza gatirika ryizana, hanyuma kuko twese dusa nk'aho dukomoka tuyakurikiramo ariko mabi. Intungane bw'icumi karindwi, icyo ni ikinyoma si ijambo ry'Imana. Abantu bazaca muri purgatory, icyo ni ikinyoma si ijambo ry'Imana. Ku purgatory si ijambo ry'Imana nirihimba n'abantu bahimbye ibindi bintu bisa gutyo. Ndifuriza umuntu wese ukabyara bunkurikiye ujye ukunda gusenga. Gusenga biguhuza n'Imana kuruta uko wirirwa inyuma y'abahanuzi, wirirwa inyuma y'abigisha. Ntabwo ntaho bizakugeza. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye. Urebwa cyane ibihe byose. Duciye bugufi cyane. Uzi byose, ushobora byose, ubera hose icyarimwe. Ni wowe waremye ibyo tubona n'ibyo tutabona. Ibyo twamaze kumenya n'ibyo tutaramenya. Ni wowe waremye ibiri mu isi n'isanzure, kandi urema n'ibiremwa by'umwuka. Birimo abamarayika n'abadayimoni na Satani. Kandi ibyo byose biri munsi y'ubutware bwawe, urabitegeka, birakumvira. Ntabwo Satani ashobora gukora ikintu umubujije, ntabwo byakunda. Ushyize itegeko kuri Satani ukamubwira ngo aha ntuharenge, ntashobora kuharenga. Ndagushimiye kuko waduhaye Kristo Yesu kugira ngo dukorere mu butware bwe, twe kuba turi abantu. Njyewe Pamphile sinavugana na Satani ngo muhangare, ariko ndi muri Kristo Yesu. Ndibuka igihe kimwe warambwiye ngo uko Satani atinya Kristo, ni nako atinya umuntu wese urimo Kristo. Niyo mpamvu tugushimiye kubw'ibyo bintu wadukoreye muri Kristo Yesu. Warakoze Mana, warakoze, warakoze kutubatura, warakoze kuduha ubwigenge, warakoze. Warakoze kutuzura twari dupfuye, warakoze kutubohora twari imbohe, warakoze kuduha umwidegembyo twari imbata. Warakoze, muri Kristo Yesu turagushimiye. Ariko haracyari bene wacu bakiri mu rugo bata batarakumenya, batakuzi. Icyo ukora barakumva, ndetse bashobora kuba bambara imisaraba cyane nk'ikimenyetso cy'uko ari abawe. Bashobora kuba bazi no kuvuga amagambo menshi bayatondekanya, bavuga ko Imana iriho. Ariko Yakobo yanditse ijambo rikomeye, aravuga ngo bene uko kwizera n'abadayimoni barakugira, bazi neza ko Imana iriho ari imwe. Kandi ngo niyo babyibutse, niyo babitekereje, bahinda umushyitsi. Tutagize kwizera kuri twa abadayimoni tuzashyana nabo kandi gukomeye. Urakoze kuduha iki kiganiro. Nasengaga kugira ngo Imana yemere gukorera muri twebwe, yemera kuvugira mu kanwa kacu. Turasenze kugira ngo ibitekerezo byacu Imana ibimurikire, hanyuma tuguhindukire nk'akanwa. Dufite mikorofone kugira ngo turangurure ijwi ryacu rigere kure, ariko natwe tuguhindukiye mikorofone, urangurure muri twebwe ijwi ryawe rigere kure, rigere ku bantu bari mu Rwanda n'abatari mu Rwanda, rigere ku bakuzi n'abatakuzi, rigere no ku bakuzi ariko bagushidikanya batakwemera nk'ukuri. Hanyuma rihinduke nk'isabune nziza y'umumeshi, bashe kumesa imitima. Kuko ijambo rya ryonyine rya mesa imitima rikayikesha. Filozofi n'ibindi bisa nabyo byagira inama umutima w'umuntu, ariko ntibyamuha agakiza n'amahoro. Niyo mpamvu twinginze ngo Imana ibane natwe, kandi dusengeye imitima wari udukurikire. Imana nibashake babe bakeya, ariko twabasha kuzajyana mu ijuru. Nibashake babe babiri, ariko bazagera mu ijuru. Bye kuba uburyo bwo kugira ngo YouTube yunguke icuruze, ndetse natwe tubone amafaranga yaduha ku byo yungutse. Oya Mana, si icyo tugambiriye. Tugambiriye ko nibuze ubutumwa bwiza tuvuga bwahindurira abantu ku Mana, bagahindura abantu basa na Kristo ku manywa na nijoro. Twemerere rero uherekeze amajwi yacu n'amashusho, kugira ngo Imana yongere yihishurira umuntu wese utukurikiye, kandi natwe ubwacu udekumva no kukumenya bundi bushya, udekungukira muri iki kiganiro. Ijambo ryawe rivuga ngo uwigisha n'uwigishwa bagabane. Urakoze, bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Yego, urakoze. Mbere yuko tuvugana ibintu byinshi, nagira ngo nza kugwa kanya ubanze dufundurira agaseke watuzaniye. Ahari wenda gihe naza kukubaza nyuma, hari icyo ntasobanukiwe cyangwa ntumvishe neza, hanyuma nawe udukurikiye icyo utumvishe ukibaza muri commentaire.
kuko nubwo ntasubiza commentaire k'igitekerezo mba nakibonye cyangwa iyo umuntu anyandikiye kuri WhatsApp ubutaha mu kiganiro tuzashobora kuzasukora nicyo mperaho tubigaruka kuko hari ibibazo mba mfite hari n'ibyo abadukurikiye bagira nagira ngo rero ngo hakanya hari utumwa Imana yaguhaye ubanze ubutambukirize njyewe nshaka kukubazamo hagati cyangwa kubaza nyuma urakoze murakoze cyane utumwa Imana yampaye kuba yemeye gukoresha njyewe nkanjye kamaze mbibwire buri Imana ihamagara abaswa ngo ntigeze ihamagara abakomeye ahubwo ihamagaye abaswa njyewe Imana impamagara yampamagaye ndi umugore wari ufite urugo ariko ruza gusenyuka aho kukantu banze mukumve hari abantu bashyiraho komantere bakavuga ngo Imana ikoresha abantu batubatse ingo pamfi nta rugo nubatse mfite abana bangendera gusa hanyuma yemeye kunkoresha mu ubwo buryo maze imyaka 9 ubyumve cyane ariko Yesu yankuye ahantu kuri kugira ngo nemere kuyikorera uyu munsi wa none mpagurutse kuvuga ubundi ubuhamya bwo narabutanze bw'inzira nanyuzemo ariko ubu noneho uyu munsi ngarutse nje kuvuga ubutumwa Imana yampaye ariko buryo Imana iguhaye ikintu gishyira hehe mu mutwe uracyandika kikajya mu mutwe wawe Imana yarambwiye ngo nimbwire abantu bayo uko uburyo basinziriyemo ariko ubwo butumwa irongera impubundi butumwa mbona mpagaze ku mudugudu Ura ku mudugudu niho guhagara ku isi yose ahantu hose bakureba mu kagari ka nabonaga ari akagari ku mudugudu wacu twari dutuyemo twimuwemo hanyuma igihe ibumpa yako kanya bahita batwimura ntabashije kubutambutsa aharaho byashoboka ko nari bujye mu muhanda ariko nivuga butumwa ryo mu muhanda narikoze hanyuma nagiye kubona mbona mpagaritswe ku muhanda umuhanda uzamuka umeze nk'umusaraba uzamuka n'utambika n'umanuka hanyuma mpahererwa ubutumwa buri mu ndirimbo ngiye kubanza kuririmba kugira ngo mbashe kubasomera n'icyanditswe kiri mu ijambo ry'Imana kubera ko nayemereye nyine Imana ituma uwayemereye niwe baja gutuma iravuga ngo yemwe abasinziriye we nimukanguke mucana amatara yanyu Dore umwijima wabaye mwinshi utuma tutareba imbere iyo tujya yemwe abasinziriye we nimukanguke mucana amatara yanyu Dore umwijima wabaye mwinshi utuma tutareba imbere iyo tujya Yesu arababwira ati nabatumye wabagaragu banjye ntimwabemera batumaho n'abahanuzi mubita abasazi ngo niko byahoze none ko byose byamaze kuza muracyavuga iki none ko byose byamaze kwinjira muracyavuga iki wowe udafite Yesu uzahungira hehe nakugira inama shuti yo gushaka umwami Yesu bene data tugeze mu bihe bikomeye kandi byahanuwe bene data tugeze mu bihe biruhije umugenzi Yesu yazamukanye nabigishwa be bageze ku musozi witwa Igetsemani Yesu arababwira ati nimube mwicaye aha
nigiri imbere ho hato nsenge Yesu ahageze arapfuka marasenga ateru ramagambo agira ati data nibabi shoboka yuko ikigikombe kindenga ukindenze kandi ntibibuko jyewe nshaka ahubwo bibuko wowe ushaka Yesu ya zamukanye nabigishwa be bageze ku musozi witwa Igetsemani Yesu arababwira ati nimube mwicaye aha nigiri imbere ho hato nsenge Yesu ahageze arapfuka marasenga ateru ramagambo agira ati data nibabi shoboka yuko ikigikombe kindenga ukindenze kandi ntibibuko jyewe nshaka ahubwo bibuko wowe ushaka Yesu ahindukiye agarutse asanga bose basinziriye Yesu arababwira ati yewe Petero we yewe Karoli we ntimubashije kubana amaso nanjye nisahimwe ntimubashije kubana amaso nanjye nisahimwe Yesu arababwira ati ngaho ni mubyuke musenge mutagwa mu moshya Yesu arababwira ati ngaho ni mubyuke musenge mutagwa mu moshya Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro Hanyuma ubwo n'ubutumwa buri mu ndirimbo mbashije kuburirimba kubivugana nabivuga niruka ariko kubera ko yabimpaye mu ndirimbo ngomba kuyiririmba Imana yarambwiye ngo nimbwire abanyarwanda ngo babe maso basenge kubera yuko abantu baho mbese babigira ngo niko byahoze bakavuga ngo ni ibisanzwe kubera ko bavutse basanga babonga imperuka izaza abantu benshi bibaza imperuka ngo ni iyihe ariko nyamara imperuka twayinjiyemo niyo mpamvu yampaye ubwo butumwa rero kugira ngo impagarike ahubwo umva ikintu cyambabaje Pamphile ibu butumwe maze kubuma kuburirimba ngeze mu gitero cyo hagati nagiye kubona mbona umurozi undwanya umurozi wandoze ariwe wasenya urugo rwanjye mbona ahagaze imbere yanjye arantebe ko ntumuko ndi kuvuga antumbiriye yifubitse igitenge hanyuma numva ijwi ry'umuntu w'umugabo ntareba rirambwira ngo mbese uwo mugore uhagaze imbere yawe ko arimo kukumviriza kandi akaba atazakizwa nabwo ubwo butumwa rubwe reka ubu butumwa ntago bugenewe abo barozi bashobora kutakizwa hanyuma imaze kumbwira gutyo mitambe mubwira nti none se wa mugore niba wumva utazakizwa niyo kintu cyambabaje muri ubwo butumwa ndavuga niba utazakizwa ubundi umpagaze imbere uri kumva iki ahita agira umujinya mwinshi aragenda ntago uyu murozi uroga abantu ngambire kwica abantu buri munsi ntago ubutumwa bumureba kuko ni uwa satani nyine abantu b'Imana abari gusenga abavugana n'Imana nibo bagenewe uki ubwo butumwa bamwe bahoze ngo bandabimenyereye byahozeho byamwe bivuga ariko byanze gusohora hanyuma rero najya mbabwira ko twabisohoyemo ibyavuzwe byose tubyicayemo iby'Imana yagiye babwira byose ubu tubyicayemo irongera impubundi butumwa buri mu migani igice cya mbere kiravuga ngo ngemwe ngo nimuhindurwe n'imiburo y'Uwiteka abari mu ntambara arimo kurwana mbese ibyo barimo guhura nabyo nabonaga ndi ku mudugudu ibiro by'umudugudu iwa arambwira ngo mbona ndi kubabwira ngo narabahamagaye mwanga kumva
nkoresha abahanuzi bose nkuko nange naje hano abenshi bavuga ngo niko byahoze ngo nabasaze niko bimeze ngo hanyuma ngo ko nzaba ninira ubwo muzantakira ibibi byabagezeho ngo nange nzabihorera nange nzabimama amaso nzabimama twisi nzabumva kubera ikimana ihamagara abantu ngo nibaze bakizwe bave mu byaba kanga kugira gute bakanga kubyumva hanyuma irongera imirindi jambo ari muri Yesaya 42 harimo ijambo rivango yemwe ngo mwabipfama twimwe namwe mwampumye imwe ntazindi ntumwa ntuma atari impumye atari bipfama twi nabakozi bayo nibituma kuko nibo batareba kandi bitwa ngo barafashe baramenye twabwiye ubutumwa bwinshi giye kinene mu nsengero ariko benshi babigize nayo hanyuma rero nagira mbabwire ngo igihe tugezemo ni igihe kigoye ni igihe kiruhije umugenzi ugisiyoni ni igihe kiruhije n'umupagani ariko cyane cyane aba bantu b'Imana twebwe dusenga ntabwo byakaduteye ubwoba abatasalonike ba mbere ibice bitanu niho hari ijambo maze iminsi mbwirwa kubwira abantu ngo haravuga ngo ari kuby'iminsi n'ibihe twebwe twakijijwe twe twakiriye umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu ngo ntabwo bikwiye kudutera ubwoba ngo ahubwo ngo bazabona ishyano ubwo bazaba bababwira ngo ni amahoro nta kibi giriho ngo nibwo kurimbuka kw'abantu benshi kuzaba gutunguranye Imana ibaho umugisha nubwo butumwe nahawe kugeza ku banyarwanda n'ukuri nifuza ko umuntu wese uri bukurikira iki kiganiro atangira ave mu byo yararimo atangira ahindukirira Imana ashaka Imana mu bugingo bwe abwira Imana aho yageze gute aho yaguye Imana iramubabarira iri joro njya kuza nagize ubwoba cyane nagiye kubona mbona ndimo ndagenda ninjira mu mazu y'abantu ngo nkajya ngenda nsohora imyanda ngo nsohora nari ndi kumwe n'abandi bantu nabonaga tubisohora n'ibishingwe ngo nkabona turi gusohora ibishingwe biri mu mifuka ndabazana Imana ibi bishingwe n'ibisobanuro iki n'ibiki bishingwe n'iki n'ibyaha nabwirwa ngo abantu nibasohora ibyaha mu mazu yabo bakizwe bere kugira ngo Imana ibashe kubarinda akaga kari imbere uyu mwaka turimo bari kubona ari amahoro ariko ndabwira umuntu wese unkurikiye ngo natangira apfuka amahari yihane akuri ibyaha byo mu mirimo ye kugira ngo ibashe kugira gute kumurokora urupfu rw'iteka imwashe kumurokora akaga kari imbere kuko muri iminsi narasenze ngiye kubona mbona uku kwezi kwa 12 kutararangira nagiye kubona mbona hari ibintu bikomeye bigiye kuza nanone bigarutse namwe murabizi byabaye mu gihe cyashize ijwi ry'Imana rirambwira ngo abantu nibasenge kubera ko ibibagoye byo ubundi byongeye byaje rwose ntago nzi ngo ni ryari ariko gena narabwiwe ngo nimbabwire ngo ibibi byo byaje nibongere basenge biragize Imana mbese bihana ariko bamaze kwiyanumva ko ari ibishingwe basoraga mu nzu nibamara kubisohora Imana izabarengera Imana izabagira neza nk'uko muri COVID murabizi ko twese twigeze tugira mu gihe cya COVID Imana ikagira gute ikadutambutsa mu bikomeye kuko muri gihe niba hari umuntu wasenzaje ba Josephine ndimo muri COVID narasenze Imana imbwira ibintu byinshi nange ubwanjye natanga abantu nibave mu kinyoma nk'uko ujye ubivuga nibave mu kinyoma basenge buri muntu wese agishe inama Imana hanyuma kugira ngo nemere kuba naje hano iri jambo nahawe mbanu Imana niba Imana yaraguhamagaye ugatinya kuvuga iby'Imana yaguhaye gishe inama Imana kuruta uko wajya kugisha inama umwana w'umuntu ni jambo nahawe rirambwira ngo uko vino imerera mu kanwa kuyinywa ikamerera mbese Imana ubundi ishaririwe n'izi nzoga abantu barimo banywa n'ubwo bava ngo si ibyaha umwotsi muziko ugasharira amaso ukarya amaso ngo ni nk'uko umunyabute amerera abamutuma nanjye natumwe n'Imana kubabwira ibi bintu yambwiye ntabwo byoroshye kuba n'umuntu uturutse ahantu nk'ahariya umuntu utagira urugo ntabwo ngo yabwiriza nta kintu yabasha kuvuga ariko njye nuko Imana yampamagaye ntabwo ari kumpamagara ntekanye ntiyari kumpamagara nezerewe ndi kumwe n'umugabo n'abana twiciye tunezerewe hanyuma rero Imana izabagirira neza kandi n'ukuri nibumvira uyu mwuka Imana yampaye kuba nibasohora ibyo byaha biri mu nzu yabo ibyo bishingwe mwese murabizi ko ibishingwe ari umwanda ntiwabana nabyo mu nzu nabyutse mbibwira umuntu uturanye arambwira ati ntabwo nzi icyo bisobanura ariko numvise umwuka mbwira ngo abantu nibasohora ibyaha biri mu mitima yabo ubundi imitima amazu umutwebwe ubundi abakira abakristo umutima wacu nizo nzu z'Imana nibasohora ibyaha biri mu mazu yabo nibasohora imitima mibi bafite n'inzangano zabo hanyuma Imana izabagirira neza kandi n'ukuri izabarengera nuko Imana yambwiye hanyuma
ijambo riri muri Zaburi ya 40 Zaburi ya 46 ni ijambo rivuga ngo Uwiteka ni umutabazi utabura kuboneka mu byago n'amakuba muri ibyo byago no mu makuba tugomba guhura nabyo abantu nibagira gute nibace bugufi babariwe batabaza bareke gutabaza umwana w'umuntu uhume kumuka mu mazuru ni ku ijambo ry'Imana ryambwiye hanyuma ikindi ubutumwa Imana yongeye kumpa yigeze inyereka ndi kuva mu rusengero ntashye ngeze mu rugo ngo nongera gusubira ku rusengero numva ijwi ramwe gusubira ku rusengero nkwereke ndagenda ngeze ku rusengero nsanga abana benshi ngo baryamye mu nzira ndi kunyuramo ngo hagati y'inzira nyabagendwa abana benshi baryamye mu nzira barumbaraye mu mayira hanyuma ndangije ngo ndabaza ngo kuki aba bana baryamye hano mu nzira masanga umuntu w'umugabo warufite bibiliya n'agasakoshi kagatwarwamo ibitabo arambira ngo ni Imana ikugaruye hano kugira ngo ikwereke akarengane k'abana bagiye kugirirwa hanyuma nkabwe ngo nimbwira ababyeyi babyuke bajye basengera abana babo nijoro nijambo ari mu maganya ya Yeremiya ibice bibiri ngo mubyuke mutakira abana banyu nijoro mubabarogere kubera yuko ibibahiga biri hanze ahangaha hanze ntabwo ari habi hanze ntabwo ari heza sorry kandi koko urebye hanze urubyiruko ibintu rurimo njye ukunda kugenda maze iminsi ndi kubabara cyane merutse kuba n'umwana w'umuhungu duhuye nawe ejo bundi mvuye ndi kwigira ahantu ku muhanda ndi kujya mu kazi uyu mwana ndangije mubwiye ngo nakizwe arambira ngo ahubwo ngo na mama wanjye ashaka kubwira papa ngo ntamumuteza ngo ibintu mwihaye byo gusenga ngo mukarara mu nsengero bene data wowe urimo kubangurira urutoki umuntu w'Imana usenguka muhora ko yavuye gusenga ibyo nabyo ni ibyaha ni ya mifuka Imana yanyetse abantu bagomba gusohora bareka abantu b'Imana basenge iyo basenze nta bibi byinjira iyo mwasenze mubasha kurwana n'umwanzi washaka gutera n'igihugu cyanyu Imana igahagarika ibitero byose n'ukuri Imana ibaho umugisha mwebwe mwari munkurikiye ni mu byubaha mukihana mugaca bugufi Imana izabarengera n'uyu mwaka muzawusoza ariko ni mwanga mukagomeza mukagoma mukakomeza ibyo byaha byo mu mitima yanyu byo mu mazu yanyu mu mazu ni imitima Imana irababaye kandi Imana irimo kurira n'ubundi nkota witeka izabarya ariko abantu b'Imana basenga mukuri no mu mwuka abo ni b'Imana ije guhagurutsa abo ni b'Imana ije gukoresha kubera ko bagira gute ababigize banda bimenyereye Imana ije kubashyira hasi ije kubamanura izamure abagize gute abari bacishijwe bugufi iryo jambo ri muri Ezekiyeli 17 buri amagambo y'Imana ni meza kandi tugomba gufata ijambo ry'Imana tukarishyira muri twebwe Satani nunahura nawe uzamukubitisha icyanditswe nkanjye kuba nemeye kuvuga ubutumwa ni ukuri Imana ishimwe yo yangaruye ejo bundi kuri Noheli Pamphile nari mfuye abadayimoni baraje baraniga bamaze kuniga bafata amara yanjye yo mu nda bayakuramo ariko ni ukuri ko Imana nshimye Imana yo mu ijuru ko ninjye wisengeye nta mungeze mpamagara ngo asengere niyo mpamvu nanjye nemeye kuza kuvuga iby'Imana yambwiye kubwira Abanyarwanda nibabe maso aho bari hose ako kazi barimo bakabemo basenga bakiranuka bakijijwe Imana izabagira neza ibindi Imana iduhana umugisha n'ayo magambo nari mfite ku mutima wanjye numvaga ndemereye kubwira abantu b'Imana muri iyi minsi ntiwajya mu rusengero ngo usabe kubivuga ntabwo byemewe barakubaza ngo nibi ugiye kuvuga kandi nyamara Imana Yesu yigishirizaga mu migani afite uburyo gukoresha kandi ukigisha mu migani ukabwira mu migani ubyumva akabyumva akabisesengura n'ayo magambo Imana yamwaye abantu b'Imana nibakanguke basenge bongere basenge ndetse ubundi butumwa yampaye nari nibagiwe yampaye ubutumwa nagiye kubona mbona ninjiye mu itoro rya DPR reka mvuge ngo ni Remera kwavuga nta cyamfite ngezeyo ngiye kubona mbona ngo abantu bose barihishe munse mbese nkabona ngo bari mu nguni ngiye kubona mbona haje umuntu w'umugabo arandemboza arambwira ngo ngwino hano ndagenda ndamwereka arambwira ngo ngwino uhagarare hano nawe ampagarika aba bantu bahagaze ku tuntu tw'udusikariye tumeze nk'inguni ngiye kureba mbona bambaye amakabutura abandi bambaye amapantaro ndangije ndavuga none se aba bagore ko mbona bambaye amapantaro ndangije ijwi numva rirambwiye ngo aba bagore bambaye amapantaro nyine ni ukubimeze nyine n'udukiza n'agakiza kagace hanyuma uyu mugabo wampagaritse aha yarambwiye ngo ngwino uwo ari wo usenga kuko ari we wambaye iby'ukuri reka mbabwire bene data barababwiye ngo nta mugore ugomba kwambara ipantaro wambarane n'umugabo reka mbivuga ko mu nsengero ntibakemera ko ibi bintu mbivuga hari aho mperutse kujya kubivuga bari banteye amabuye nta mugore ukwiye kwambarana n'umugabo ngo yambare ipantaro babigize banda bimenyereye ngo agakiza ko ari ku mutima
agakiza kari ku mutima ariko gasesekara n'inyuma hanyuma niba ngewe ndi kuvuga ubutumwa isa tuvugana abarimo kunyumva ejo bakubitanye nange nambaye ikoboyi ubwo nagaragara nk'umukozi w'Imana nibavana ibintu muri muntu uza mu magambo nta mugore Imana amwe nimbira abagore nta mugore bemere kwambara ipantaro z'abagabo abagore bakwiye kwambara amasurujipe amakanzu ibitenge na wa mwenda w'imbere ntashatse kuvuga bose barawuzi nta mugore ndabivuze neruye ku maguru abiri hano ntinye Imana nta mugore wemere kwambara ipantaro cyane cyane abakristo ba muri ADEPR niba mbwira kuko niryo torero nsengeramo niho naturutse kuko nsengera mu mudugu mu itorero rya ADEPR Nyarutarama ariko kubera ko mu buryo bwo kwimurwa ndi guterana hano mu Busanza ngo ubwo ubutumwa Imana yampaye ngeza ku banyarwanda bagore muri kunyumva mureke kugendera muri biracitse mureke kwishinga nyarunaka ngo yambaye ipantaro ngo nawe yambaye wamera nkawe hagarariraho ngaho nta ipantaro izabarokore ipantaro niza abapagani bari hari ahanze batamenye umwami Yesu bategeze bigishwa irindi ubundi butumwa Imana yampaye ni burebure cyane ni byinshi ariko nabyo reka mbinyuremo yanyeretse njya muri salon njya kwiyogoshesha ngeze muri salon nsanga umuntu wogosha ngo yogosha abantu njye wangezeho aramvuma arancira ngo wowe ngo cyo nikimva imbere wese inkogosha ndangije ndamubwira ngo ni iyihe mpamvu utanyogosha bivuze ngo umuntu w'Imana umuntu uri kubwiza bw'Imana nta badayimoni bamwogosha naho imbaraga zagushirana uyu munsi ushyize ivi hasi imbaraga ziragaruka bivuze ngo abantu benshi imbaraga zabavuyemo nubwo barimo kuvuga Imana nta mbaraga z'Imana bagifite Imana ibaho umugisha nababwira ko bagomba kugira gute bongera basenge kugira ngo Imana yongere ibagarukeho ubundi bushyashya abatakaje imbaraga z'Imana abumvaga ko Imana idahari Imana itari gukora Imana irahari kuko iyo z'Imana kuba idahari ibi byose byatubayeho natwe ubwacu njyewe ndibuka ntuye mu mudugudu w'iwacu nabwirwaga ko nzishyurwa amafaranga ariko byarangiye mbonye bingendekeye kuriya njyanwa nk'uko n'abandi bose bajyanywe ngo ubwo butuma Imana yampaye abantu bogoshwa imisatsi bakogoshwa n'abadayimoni uwo muntu yarambwiye ngo umuntu ushinzwe kogosha abantu imisatsi akabamaramo imbaraga ngo yitwa Akana Akana rero muri Bibiliya ndumva hari iryo jambo ririmo Akana niwe wogosha abantu imisatsi imbaraga z'Imana zikabavamo bagasigara bameze nk'abandi Imana iturengere kandi Imana idufashe itugirire neza nubwo butumwa nari mfite Imana ibaho umugisha ko munyemere kubutambutsa ku bantu b'Imana ariko abantu nibasenge abankurikiye bongere basenge umwijima wurabuditseho ni mwinshi ntabwo wabasha kumenya uyu mwijima utagize gute utashyize ivi hasi bene data Imana ibaho umugisha rero abari bankurikiye kandi Imana ibagirire neza abemeye gusohora ibyo bishingwe biri mu mazu yanyu biri mu mitima yanyu Imana igiye kubagirira neza uyu mwaka turimo twatangiye mu kwezi kwa mentura gusoza ariko Imana izabarinda akaga n'amakuba nimwemera gusohora ibyo bishingwe biri mu mazu yanyu mu mitima yanyu ibindi Imana iduhana umugisha nibyo nubwo butumwa nari mfite mukozi w'Imana kandi na Imana iguha umugisha wonyakiri urakoze cyane ndumva mfite ibibazo byinshi cyane byo kukubaza atari ukubera ko ntabisobanukiwe nabyumvishe ahubwo nuko ari ubutumwa buremereye kimwe mu bibazo dufite mu itorero rya Kristo uyu munsi nuko Satani yamaze kwambura abantu amaso abona Satani abantu bahora bashaka kubwirwa inkuru nziza cyangwa se ubutumwa bwiza bubahumuriza yego abantu bifashisha ibyanditswe mubwira abantu ko bagiye kugirwa neza Yesu agiye kubaruhura agiye kubamana imibabaro agiye kubagira ariko ubutumwa bubereka imbaraga umwanzi Satani afite ntabwo abantu bashaka kumva ndetse kugezwa harimo n'abakristo bakimara kumva ko ibintu birimo Satani baba batakibirebye kubera kumutinya no kwanga ngo ibyo bintu ngo byabafata iki kintu rero kisha itorero ku rwego ruhambaye kuko abantu ntabwo bazi Satani barwana nawe n'uburyo abateramo ejo nabajije umuntu ndamubaza nti nk'ubu ndamutse nkubwiye nti ngewe Pamphile ejo bundi mperutse kubona byanyobeye mpita mfata umwana wanjye w'imfura mutanga ikuzimu kwa Satani bampa ibintu bampa ubutunzi ubu rwose niyo mpamvu uri kubona ubuzima bwanjye uri kugenda bumera neza no kubimubwira ibyo ntaramubwira nari ntararangiza mbona ari kanze ndabwira nti ariko kukubwira ibyo no kukubwira nti shamwe ne da man babarere ejo bundi nateye umukobwa inda ariko mbonye bizankoraho tuyikuramo yego ubwo arishe wakumva ikiremere yari ikiye
ahita mbwira iki kiri kiremereye nuko kuno umuntu umuko watinyuka gutanga umwana wawe kuzimo kuba diamond ndamubwira nti hanyuma se iyo kuyemo inda bwo babigenze gute iyo umuntu akuyemo inda kuko icyo satana ashakaga namaraso n'ubugingo bw'abantu ukuyemo inda nutanzeho umwana ikuzimo igitambo mukoze ibintu bimwe bose ni bamwe mukoze ibintu bimwe nyamara abantu twese twumva umuntu wagiye gutanga umwana we kuzimo cyangwa atanze umugore we kuzimo ko dufite ababagambanira bakicwa abagambanira nyine barimo n'ubu barimo barabikora ni ibintu nibindi ndashaka kuburira abantu torero mwikino hari nk'ikintu uvuze mwiyereka wagize iremera ubona abantu bamba makabutura abandi n'amapanaro Imana ikubwira ngo aba bantu bafite agakiza k'igice mwene magambo agakiza k'igice burya ntikabaho aho kishatse kuvuga ngo bibwira ko bakijijwe ariko badakijijwe ari byo mu mvugo y'Imana wakwita agakiza k'igice abantu mwareka tugatandukana tugakizwa koko nibukijijwe ukakizwa hari abantu muganira akagira ati ngiye werega ibyo bintu uvuga ndabyumva ndetse niyo ubivuga mba numva ari byo ariko iyo mbonye apotere ntuza nkabona na bishop abwa agatambira amazina y'abagore singiye kubavuga sinzi iteranye nako ata pasteur runaka uzare misatsi ye uzare make up agiraho uzare ku ntaba yambaye yambara nyine yambara nka masire queen sire queen ni zino ndaya nyine bundi sire queen ni nk'abamikazi babicanye mu kinyarwanda kiza nimo nakubwiye ngo uri umusire queen abakubwiye ko uri mwiza nk'umwamikazi cyangwa se ufite ububasha nk'ubw'umwamikazi ariko umwamikazi bwicanye ntago rero abantu benshi babo mushicyo avuze iyo umuntu akubwiye ati ndimo ndasireying abakubwiye ngo ndimbo ndica yego none urumva iyo bavuze ngo ni sire queen uba hari umwamikazi mu yandi magambo burya ni nkaho akakubwiye ko uri Yezebeli yego Yezebeli kuko niwe wari umwamikazi wicaga yego rero ugasanga umukozi w'Imana araho ngako ari ku buryo yambaramo ni nk'iby'indaya zabicanye tuvuge gutyo nuko kuvuga indaya zabicanye ntabwo indaya ari uko zica abantu ahubwo nuko abasireying queen bica ubugingo ntabwo bica ubugingo bw'umuntu bundi niko gupfuhagaze uzasanga rero dufite abana atubwiye ngo ariko mutubwira ngo iyo misatsi nibyo byo Petero yarabyanditse na Paulo yarabyanditse ariko se ko bisho urase uri umukozi w'Imana pasteur runaka ntubona amavuta afite none se wubona iyo misatsi tayifite ubona satambara makabutura n'ama utuntu turaho mwabantu mwe nange pamfira ubwanjye uvugira kuri Beura sindi wo kwigirwaho twigira kuri Kristo niyo kitegererezo abandi bantu bose ni abantu nyine bagira intege nke bagira ibyaha bagira ibicumuro bagira ibyo babashe kunesha n'ibyo bataranesha abantu muvana amaso ku bantu muyahanga kuri Kristo niwe wenyine kitegererezo numvaga nakakubajije ibintu byinshi ariko reka mbaze iki wakomoje ku ijambo umwijima ubuditse cyangwa ugiye kubudika nibihe bikomeye kwebwe abanyarwanda twiye twacamo ni ijambo rijimije mva birakomeye cyane kandi wanze kurivuga ku bushake n'ubundi nuko wahishemo kurizimiza kugira ngo ryumvwe n'abakwiye kuryumva badakwiye kuryumva ntibaryumve kuko ni nacyo kintu hari gitagihura no kuvuga ngo umutumwa watanze umwana wo kurimbuka ntibumureba wo kurimbuka ntago bimwita ntago bimureba birareba abantu bagize gute bakandagiye mu rusengero abantu bari gusenga abantu basenza bagize gute bumva Imana bumva imbuzi abo nibo bigenewe bera rero ntago abantu babumva ureberewe akintu kintu niba wumva iki kiganiro kumva ntikinakureba kumva ni ibintu by'umusaza n'ukurushatse ushatse wahita wiklasa mu bana bakuru n'ese ubwumva itaranza ni wo muruzo ndoga kandi yarandoze we yaransenye urugo akaba rwicaje mu mwana we hanyuma umuraka ijwi rikambwira ngo akora iki imbere yawe bivuze ngo yagiye afite umujinya n'umubabaro n'agahinda ntago abapagani bari hanze ntago bibareba birareba twebwe abantu twageze gute twasenze tuvugana n'Imana tuba mu nsengero twahamagawe nayo niba uri n'umupagani udukurikiye wikirirwa umara mega zawe ushaka ahandi hantu njya kureba ibiganiro twebwe ntabwo icyo dukeneye hano ntabwo ari kudutubona views nyinshi ngo abantu murebe ibiganiro byacu nubundi kugera abakristo 10,000 ntazajyana mu ijuru ntacyo byaba bimaze yaratwa nuko naguma n'ijana tuzajyana twagera nayo nkabwira Imana nti dore abo wampaye kandi Imana ikaguha umugisha ariko kugira views 10,000
ariko mwana umeze nk'abari kureba umupira nta kintu bimaze kuko nari kureba umupira usibye agahinda wenda n'ibyishimo bakura mu harimo abakora mu byishimo harimo n'abakura amagahinda wa mukinyo rero gukina nta nubwo akuzi kwa birebaga rero ni ibintu dukora gusinjye nkunda kubwira abantu niba waranakoze subscribe hano kuri Beura ugira ngo uzajye wabona ibiganiro byo gutwika nushaka kubyikureho rwose aba sabu dufite bagabanuke ariko dusigarana abantu bazi ibyo bari gukora ni aho bari kuva naho bari kujya kwerekeza kuko iyi siyo icuza umwijima ibibazo nkubashije urabinsubiza tubirekere gutyo tubyihorere mbaza twumve icya mbere uyu mwijima ugiye kubudika usa n'uwigeze wabudika n'ubundi mu Rwanda urabona njyewe nkanjye uri hano cyane na kare ndumva nari mfite imyaka nka 13 yego yego kuba narabonye ibyabaye kiragiye burana wari umwijima yego burana wari umwijima ari ubuditse sinzi niba wari njya nibuka abakarismatike bajyaga basenga imana yaje kubwira ngo mbere genocide yakorewe abatutsi muri 94 mu Rwanda aba bakarismatike barasenze imana narabwira ngo nibajye kugura buji kuko mu Rwanda hagiye kuba umwijima w'iminsi itatu kandi umuntu udafite urumuri hoya yarababwiye ngo nibagure urumuri yashaka urumuri kuko umuntu udafite urwo rumuri umwijima ugiye kubudeka mu Rwanda w'iminsi itatu umuntu udafite urumuri wese ntazabasha kubaho hanyuma urumva mu mvugo za ari umutagatifu ziba zizimije imana ibabwiye gushaka cyangwa ari umutagatifu babwiye gushaka urumuri kandi mu Rwanda hagiye kubudeka umwijima w'iminsi itatu uzahitana benshi udafite urumuri wese azapfa rero hari umukecuru wansekeje atubwiye ati twahise tujya kugura amakarito y'amabuji twese tugenda tugura amabuji abantu bari bari aho ngaho kuko uwo mwijima twumvaga uzica abantu ariko bafite buji ntacyo baza urumva imana babwiye kugura urumuri ariko bo bagiye kwigurira buji kuko niyo myumvire bahise bagira hari igihe imana ivuga ikintu umuntu agatayumvira ikindi kumbi imana irimo irababwira ko jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda igiye kuzaba amezi atatu angana n'iminsi itatu imana yababwiye hanyuma umwijima ni ubugome bw'indakamere bugiye kuba mu banyarwanda kuko abantu bagiye gutakaza umutima w'umuntu abantu bakica abandi umucyo cyangwa se urumuri basabwa kugira ni Kristo wenyine abantu bahise babyumva mu buryo bw'umubiri baragenda ngo bigura amakarito ya buji rwose yarambwiye ati twarayaguze mararezoma dutegereza wa mwijima turawuheba ariko twabisobanukiwe ahubwo umwijima wararangiye kandi mu bari bahari harimo abamaze abo wahitanye nyine urakoze urabona umwaka wa 2020 mwese murawuzi ko ari umwaka utari uw'igiherwa ari umwaka wuzuye 2020 mbese niko bavugaga 2020 umuntu winjiye muri 2020 yari azi ko ari igitangaza ari umwaka abanyarwanda basengeye bafite ubuhanuzi bwinshi yari azi ko agiye kubonamo ibyiza yari azi ko agiye gutabarwa se n'urugero ariko yisanze abona yinjiye mu bintu bwe atazi iwacu batangira gusenya ese nawe uri mu bantu bari batuye muri Banyahe yego basenye icyiciro cya mbere hanyuma ubwo butumwa ubundi nge nabuhaye mu kwezi kwa munani mu mpera za nyuma nabuhaye mu kwezi kwa gatanu mu mpera z'ukwezi kwa gatanu turi mu gihe cya guma mu rugo ndumva ari bona buhawe rero ndumva batangiye gusenya 2020 mu kwezi kwa 12 kuri Noheli ndumva ba mbere aribwo babanje kugira gute uwo si umwijima kubona wari ufite aho utuye ukajya kubona ukabona barakubwiye ngo sohora ibyawe bagasenya ngo ni uko utuye mu gishanga uwo muntu utarasenze urumva atari umwijima ari umugwiriye cyane buriya imyijima urumva ko umuririmbyi yaravuze ajya kumpa iyo ndirimbo yararebye abona nta kundi nta wundi ari butume arijya ari bubibwire ambwira ko ngomba kubwira abantu ko umwijima ari mwinshi kandi uwo mwijima ubudutse nta muntu ushobora kumenya ngo uwo mwijima ni bwoko ki icyo cyiciro kivuyeho na covid ubwayo yari umwijima na covid ubwayo yaje yo yari umwijima ubuditse kandi abantu batazi kandi koko ari umwijima pafi iyi ndirimbo ije igihe kinini n'ejo bundi tugeze hano muri ubu busanzi irongera iragaruka mbonira ambwira mbona nuri imodoka ni imodoka kwa steri ndayurira ngo ndagije ngo mbona iyo modoka iragi bugande ndavuga none ibugande ndajya gukora iki kibugande nahaza
Numva ijwi rikambwira ngo ikigande ibigande bivuze ngo abantu bigize ibyigenge abantu ngo babaye ibigande ngo nimbwira abantu ngo ntago bashaka kumva ibintu by'Imana ntibabishaka ntabyo bashaka ntago bashaka kumva Imana. Mbese ubwo Imana ari kukiye kujya ibugande ntabwo ari ibugande. Nabanaga ngo ninge ibugande. Yego nahantu nyine abantu bibigande baba. Yego hanyuma njya gushaka ikote ryo kwambara. Ndavuga ngo rekanza ni ikote ryo kwambara ndagaruka ninjira mu modoka ndavuga ngo ariko ibugande nta hantu nzi ntago ndi bubonaho ndara ariko reka nifubika iki umwambaro wanjye. Unyibukije? Ikote ni umwambaro. Unyibukije? Umuntu udafite ikote ubu ngubu ntacyo yambaye. Hari umudamu wigeze watambutse umwambaro w'Imana wakumva iki kiganira muzi mbese wakumva iritangaza muzi yamumenyesheza ko mukeneye yakunze gutambuka agenda atanga ubutumwa buvuga ngo Imana mutumye kuri mukangarambi. Yego rero aba nje nkundira Imana nje nkundira Imana urumva wowe igutumye ku gihugu cy'abantu bibigande. Yego ariko koresha iyo mvugo ya Uganda ku gibugande. Yego ku gibugande nabura nsibugande ko ntaza. Ah kandi ubwo urumva iyo uri mu hantu tugeze mu mudugudu ntaze kandi makuru y'uwo mudugudu nicemo ndawuzi nuko witwa ndawuze. Iyi ni kibazo niyo mvugo y'Imana ni n'icyo kintu gituma mpora mbwira abantu nimwokabyara mu yavuze ko ari umudugudu witwa rekana nabivuga n'umudugudu witwa Rimbukiro kuko abantu benshi baraharimbukiye. Ubu hageze nimugoroba bareba abakobwa bambaye utumeni nsubiye inyuma reka nongere ntange ni message y'abantu bambara ubusa uburyo Imana yigeze inyereka imbona injyanya ahantu mbona inyeretse ngo nge nambaye akantu kagufi kageze bene hano niyo mpamvu nabwiye ngo Imana yigisha ubwenge. Hanyuma ako gakanzu ndagafite nuko ntakazanye nko nkabereke niko nkunda kurana rimwe na rimwe. Hanyuma ako gakanzu ngumana ndakambaye kageze hano nambaye n'inkweto zihagaze hanyuma ndakinagira mu muhanda nkajya ngenda nireba nirya abantu babaye nka serikwini nyine ngo nkajya nireba ngo nkabwira abandi nyuma ariko nimundebere ngo nambaye nabi ngo bakambwira ngo ntago wambaye nabi none si kariso nambaye basiragaragara mu byihangane reka mbivuge gutya. Arambwira ngo ntabwo igaragara hanyuma ngiye kubona mbona ngo nyine ndakomeza ndigenda ngiye kubona mbona ako kanya hanciyeho undi muntu wambaye ibintu birebire bigeze he hariya hasi ariko isa na ya kanzu nambaye. Hanyuma nitegereje ijwi rirambwira ngo itegereze uriya muntu ndamureba hanyuma murebye mbona ya kanzu yambaye umwenda w'imbere yambaye uragaragara munkurikire munyumve yemwe mwambaraga gucyo mwibwira ko mwambaye neza mwahejeje abantu ikariso yambaye iragaragara mwe kandi yambaye ibyeze he ibigeze hasi. Hanyuma ryajwi ry'umuntu w'umugabo ntareba rirambwira ngo wamwitegeje wamubonye nti aruriya wambaye ibigeze hasi ku birenge naye wambaye ibigeze hano mwese mwambaye ubusa. Uyu wambaye uyu murokore wambaye ijipo igeze hano yaramenyere kwambara ibigeze nk'aha ngango ni zarumbi bose ngo bambaye ubusa. Uyu genda w'amakarisa agaragara. Yego, uyu muntu w'umwambarijwe w'imbere yambaye. N'amakosa. Ntamurokore. Kandi yari umurokoresha uti yateze n'igitambaro. Niyo kintu cyambabaje. Ntawe yari umupagani. Ikindi Imana yambwiye nacyo rekanye ivuga bisoreza aho ngaho. N'iki kintu kijyanye n'iyi misatsi. Ba bantu bogoshwe imisatsi Imana yashaze kunyereka imbaraga zabo bagize gute wenda n'ubu nakuramo n'igitambaro nka kibereka ntabwo Imana yigeze ibwira ngo abagore baberewe n'imisatsi ngo nibagire gute nibafate ya misatsi bayifunge bayigeze iriye. Uyu murokore wahamagawe ameze gutya harya ubwo ngubwo ntiyogoshwe umusatsi. Nyihangane ngikuyemo kugira ngo mbereke abazankurikira bazakireba ba bandi bibwiraga ngo gakiza kari imbere. Hanyuma nge nahamagawe Josephine meze ni ejo nkongera guhagara ku gatuti mfite imisatsi nafunze hari ngo ni natirere yawe ariko wayifunze uzi ikintu cyambabaje mu minsi yashize Imana yanjyanye Nyarutarama ndagenda naterana mu iteraniro ry'iwacu ariko numva burya Imana ibishatse kugira ngo inyereke ikintu. Umukristo yiyandikishije kujya muri korari nta korari mbamo nigeze ndirimba naravuze ngo nzicara mu itorero mbe umukristo Imana icyo izajya imbwira nzanjye nagikore nta korari mbamo kuko nigeze ndirimba ndabizi biravuna uyu muhamagaro uravuna. Hanyuma ngiye kubona mbona umwana w'umukobwa ni diregite ntabwo ari ibintu byagize gute ni ibintu byabayeho. Uyu mwana yandikije kujya muri korari ariko akundi babashyira imbere. Hanyuma amaze kubashyira imbere rero uyu mwana yarafashe igitambaro maze mbere ukuntu yarameze umve agahinda Imana ipfushije. Uyu muntu uhagaze ku ruhimbi afite imisatsi ntibamuvugaho ihangane gatoya uyu muntu yarameze atya noneho bamushyira imbere y'itorero bamaze kumushyira imbere kuba ameze gutya hajya uwambaye gutya bameze nk'iyo nk'abasilamu abayitandiye nk'abasilamu cyane. Hanyuma arangije uyu mwana w'umukobwa bamaze kumushyira imbere baramwerekana ajya kwicara igihe agiye kwicara
perezida w'abagore ndumva ariwe bamweretse ngo nibagende bavugane baramusohora narababaye baramusohora ageze hanze umwana w'umukobwa yagarutse igitambaro gitwaye mu ntoki ariko arimarira kandi umusatsi yari afite ukomeza uko mberetse nuko yari ameze umwana yicara mu ntebe ararira aratsikimba ndavuga wiri niki waruje kunyereka kugira ngo ndebe aho dupfiri hanyuma ndeba ku ruhime nsubiza amaso inyuma niyo mpamvu Yesaya yavuze ngo yampa amagambo menshi Yesaya igice cya mbere bazaba bafite amaso yo kureba mu bihe by'imperuka ariko ntibazabarira ngo bitegereze bazaba bafite amatwi yo kumva ariko ntibazumvisha amatwi ngo bagire gute ngo basobanukirwe ibintu turimo ibyo turi uyu mwana w'umukobwa yiciye mu ntebe ararira ndebye ku ruhimbi ndebye ukuntu imisatsi bamwe bafunze amashinyo abandi bari ukuntu basigaye hanze barabifunga yego unkurikire kandi uzabibona hanyuma iyo agiye gusenga uyu munsi ari ku cyumweru ashyiramo amazi yamara gushyiramo amazi agasokoza akabitsindagira hanyuma ya misatsi ukava ngo ni natirereye nyamara yagiye muri salo yagiye muri bya byuma bikura bihirambo uyu mwana w'umukobwa umva atararenga ataracumuye ntibamucumuje nyine urumva bamwimye uburenganzira kandi bo kandi we yarameze neza yarafite umuhamagaro nkuko yashakaga kumera ariko azize iki azize ko yiteze igitambaro cye kandi noneho ababimujije bo ntibanabyiteze kandi abari mu imbere hubwa bari ku ruhimbe barimo baririmba ntawe barabwira ngo kuraho wa musatsi wazaba azabonesha Yesu akunda kuvuga ngo ni imva zitsize ziriho amakaro niyo mvugo y'uyu munsi uzukuntu navuze nge nicaye naravuze ngo nge nduye umukobwa ntabwo ukora nahita nyijyamo nahita mparika nkaba umukirisu usanzwe abantu bananiwe kujya mu ijuru babuza n'abandi gukomeza urugendo rujya mu ijuru ariko Yesu abereye maso itorero ni nayo mpamvu dukwiye kureka kwiruka inyuma y'abantu ahubwo tugashaka Kristo rwose twigeze tumenya uko atabara uko aruhura abantu bari barushye bababaye nakubwiye uko ngiye yampamagaye ubundi muri make ntago yampamagawe nezerewe pamfi ndashaka ko ubuhamya mpamvu nanze kukubaza kubijyanye n'ubuhamya ndashaka ko tubikoraho igice cyabyo cyihariye dushaka umunsi wenda tubitegure tuzaganire neza ubuhamya bwonyine tutavangiye ubutumwa ngo dushyiremo ubuhamya nubwo ubuhamya bw'umukristo nabwo ubwabyo nirindi vuga butumwa nubwo ko bwivuga butumwa hanyuma yemwe ne data dukurikiye ese wumvisha iki ikintu kintangaje n'ukuntu umwijima ushaka kubudika muri banyahe muri nibo yitura amahoro umucyo waka bivuze ngo umwijima ushaka kubudika ku buzima bwawe abanda matara yaka hari igihe njya mbibona mu gice kimwe cy'umujyi cyangwa cya kimisozi ukabona umuriro wagiye ariko kandi birimo biraka yego Paulo ni wavuze aravuga ngo mubashe guhagara mudatsinzwe ku munsi mubi yarari kuvuga ku byo gutwara inkumaro z'umwuka umunsi mubi ushobora kuza ari rusange ku bantu bose ariko n'umunsi mubi ushobora kuza ari uwo muntu ku giti cye munsi Saduraka na Meshaki na Abedinego batamwita nura ry'umuriro Danieli nta kibazo yari afite kandi si uko yari yemeye ibyo umwami yakoze ahubwo wari umunsi mubi wa Meshaki Saduraka na Abedinego umunsi Danieli bamutamu rwo rw'intare bari abasore batatu nabo bari abaho biryamiye nta kibazo bafite na stress bariho rero umunsi mubi ushobora kunzira njyewe cyangwa ukazira wowe cyangwa ukaza muri rusange yego tuzaza twese ukaza twese ukatugeraho ahubwo dukwiye gukora iki ese uriteguye ko umunsi mubi ubaye ari wawe wenyine ku giti cyawe wagusiga amahoro ese umunsi mubi uramutse uza ari rusange wasigara ugikijijwe umuntu wese akwiye kubyitaho none se Dawidi yaravuze ngo muri Zaburi nimba ya 11:10 hafi aho baravuga ngo mbese umuke imfatiro zisenyutse ese umukiranutsi yabigenza ate yego ese yakwicara oya yaguma gasenga bivuze ngo ibi babibereye kugira ngo wa mupagano uri hareye nabona we murokore wavuze imana wavugaga imana nawe byageze gute byagushikiye havuga ngo ariko somo niko abasenga bibariho n'abadasenga bibariho ariko ijambo rikambwa ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi nubwo ari byinshi nubwo byaba byitambitse imbere yawe pamfiri uyu munsi wa none ariko uwiteka mukiza muri byose
iyo ni indirimbo nayo mfite wajya ngo nzaba umuhanzi simbizi mfite indirimbo nyinshi iyo ni indirimbo nayo mfite naririmbye ejo bundi nishye ku muhanda numva iyo indirimbo injemo numva iyo indirimbo injemo umukiranutsi nubwo ageragezwa nubwo agira gute ariko uwiteka mukiza muri byose ntabwo yemera ko ibyago bimuhitana nkuko wa mupagana ari hari abimuhitana nuko imana iki by'imana ntabwo wakicara ngo kubera ko bansenyeye ngo kubera ko ngo nabuze uko ngira oya nasomye ijambo ravuga ngo uwiteka tuza abasha gutuza abatagira shinge na rugero mu mazu nguko kw'iby'Imana rero biba bimeze mu bantu bankurikiye bamenye ko kuba ibintu bivuye imbere nakunze ijambo muri Yesaya 5 havuga ngo nzakura imfatiro zabo ngo mbese icyo nari nkwiriye gukorera uruzabibu cyanjye ni ikihe ntakoze hanyuma ngiye gusenya ibyo yari yishingikirijeho pamfi unyumva nkurikire ahari twari twishingikirije yamazo kandi wibuke ko yanzu nari mfite ninge Josephine nayo yubakiye nta mugabo igeza yinyubakira atancuza na gataro k'inyanya ndabajuje abacuruza inyanya gataro k'inyanya namwe imana zabo ndabona usinga gucuruza ubunyobwa uyu munsi ndi gucuruza ubunyobwa n'amagi ariko ndabufunga eh urabufunga ahubwo umuntu nta nubwo umubonye ahubwo ubutaha ubutaha nzakuzanira amagi yo kurya kuko ubunyobwa bwo wambwiye kutaburya ya ahubwo nzakuzanira amagi uzaze ugiye no gucuruza indo wifite ukomeze gucuruza ni nta no muri kano gace naho abakiriya hari kibazo nabikora nta kibazo ko numva nta soni imana ntubona inyuma yako mfite inkoko nta soni mfite wazibonye ze ntiwumva se hubwo yego iburi amananga ko abana banjye bazajya babwira ko amagi ava muri butike bamenye ko amagi ava mu nkoko n'amatava mu nka tava ku igare n'ibindi biraho ngaho ubutaha none uzaze uje no gucuruza duhite tuganira none turangiza ikiganiro uhita ukomeza ujya gucuruza yego imana izakugire neza kandi izabigenza neza kuko ndabizi n'ubundi iyo ndi kumwe nayo mbeshejweho nayo hanyuma ikindi nakongera kuvuga kuri ibintu nubwo turi kuganira ngiye ngucemo ijambo hanyuma mbabazwa na n'ikintu cyasohotse muri iminsi pamphile niyo mpamvu gusoma ijambo ry'Imana ari byiza se wambabare ugansome dusome muri Ezekiyeli ibice 9 abantu b'Imana bababajwe n'ibizira n'ibipfuye amaso birimo gukorerwa mu rusengero reka mvuge mu rusengero wenda hanze ntibindebe reka mvuga aba bantu b'Imana bari kunihishwa n'ibizira bihakorerwa yego Uwiteka yabigenje gute yaravuze ngo yabwiye marayika wari ufite ikaramu ya wino mu kiganza wari wambaye ikanzu y'ibitarwo ni marayika aramubwira ati uzi kujya jambo nari habo ngeze kanyarira ubimesoze narayitere ntundebe gute kuko nageze ku uyu mubiri mfite n'undi mana yangaruriye hanyuma iri jambo iri impaye ukuntu ngo amara yigeze yavamo ndavuga nti ibyo nzakubaza turi mu buhamya nzagaruka icyo nshatse kuvuga ni iki imana ibabajwe iri kwi mbese ikeneye abantu banihishwa n'ibizira babona bitanejeje imana hanyuma aba bantu bagataka tomereza cyari igice cya mbere uhere ku gice cya mbere hanyuma bagezeya arababwira ati genu undebera abantu banjye we hano nyure muri uyu mudugudu tutuyemo sinzi uko bahita undebera abantu banjye bari kunishwa n'ibizira abantu babayobya birwa babayobya ngo nibi kandi atari ko ijambo ry'Imana ridusa hanyuma bankireho iki ikimenyetso mu ruhanga hanyuma yabigenje ati yamaze kubashyiraho asubira amabaza ngo warangije abwira ati nagenje uko wambwiye mwana ikansoma impere ku murongo wa mbere Ezekiyeli igice cya 9 aravuga ngo maze arangurura mu matwi yanjye n'ijwi rirenga ati abahawe gutwara umurwa ni mubigize hafi umuntu wese afite inkota yicana mu kuboko kwe nuko mbona abantu batandatu baturutse mu nzira y'irembo ryo haruguru gerekeye ikasikasi umuntu wese afite intwaro yicana mu kuboko kwe kandi mbona undi muri bo yari yambaye imyambaro y'ibitare afite ihembe ririmo wino ku itako rye maze barinjira bahagarara iruhande rw'igicaniro cy'umuringa nuko basanga ubwiza bw'Imana ya Isiraheli bwavuye ku makerubi aho bwahoze bugeze ku muryango w'inzu bugenda nyine ndikibaza maze ahamagara uwo muntu wari wambaye imyenda y'igitare afite ihembe ririmo vino wino ku itako rye nuko Uwiteka aramubwira ati genda muri Yerusalemu genda nyine mu murwa hagati muri Yerusalemu maze ushyira ikimenyetso ku gahanga k'abantu banihira ibizira bihakorerwa byose bikabatakisha babandi arababwira ati nimugende munyure mu murwa mumukurikiye maze mukubite amaso yanyu kubabarira kandi mwe kugira umubabare
mutsembe ho umusaza n'umusore n'inkumi n'abana bato n'abagore ariko umuntu wese ufite icyo kimenyetso mwe kumwakura ndetse muhere mu buturo bwanje bwera nuko bahera kuri abo basaza bari imbere y'inzu kandi arambwira ati arababwira ati nimuhu manya inzu kandi ingobe zayo muzuzuzemo intumbi ngaho ni mugende nuko baragenda bicabo mu murwa nuko babicisha bakibica aho nari nsigaye nikubita hasi nubonye ndataka ntayi mwamu biteka mbese uzarimbura abasigaye ba Israheli uzarimbuza abasigaye ba Israheli uburakari bwawe ubusutsi Yerusalemu maze arambwira ati ibibi by'inzu ya Israheli n'iya Yuda birakabije kandi igihugu cyuzuyemo n'amaraso n'umurwa wuzuyemo imanza zigoretse kuko bavuga bati uwiteka ataye igihugu kandi uwiteka ntacyo areba nanga ijisho ryanjye ntirizabareba neza kandi sinzabagirira ibambe ahubwo ibicumuro byabo nzabigereka ku mitwe yabo nuko mbona wa muntu wambaye imyambaro y'igitara afite ihembe ririmo wino ku itako rye agaruye ubutumwa ati nagenje uko wantegetse yego kugise cyere cyararangije cyake ubwo rero imana iduhana umugisha umuntu urimo kunihishwa n'ibizira aya ni amagambo nahawe mburaho nyatambutsa ariko kubera ko imana nyine hamagara abaswa muri covid byanjemo nkajya mpaguruka nkumva ijwi rimwe njya mu masoko nkajya mu masoko ibatsinda navugize ubutumwa muri karitsi wacu niho natangire kugira ngo ne kujya kuburira abandi ntabanje mu mudugudu ntuyemo ikinyinya nagiye mu isoko ryaho naho byanyohereje ariko nubisaba imbwe ngo ninjye nyabugogo nanajyayo ariko muri iyi minsi yarambwiye ngo ishyizeho stop ne ubutumwa bwo mu muhanda irabuhagaritse ahubwo ifite uko igiye guca izindi nzira ikaba yaciye inzira rero yanaziciye byarangiye inzira yaziciye kuko nageze hehe ku murongo ngenderwaho Imana nishimye ariko umuntu wese nabyumve neza Ezekiel yahanuye Yerusalemu igiye guhita isenyuka kuko ibi bintu avuga birumvikana ko urubanza rw'Imana rwo rwamaze kugera kuri Israheli n'abayuda ariko Imana irokora abantu bayo naho abisiraheli bose bari cyangwa benshi bari barakoze ibyaha ariko ntabwo bari bose Imana yigifitemo bake ndetse mu bigaragara n'abakora mu nzu y'Imana bari baramaze kwangirika barahumanye kugeza ubwo kuri bana basaza n'Imana ivuze ngo bahere ariko mwene datudukurikiye nubona abapasiteri byabananiye bari kubyica bari kudobereza ibintu abaririmbye abahano zavuga gutumwa ibyiciro byose uyupfukamurire ntabwo ibyo bintu ari ngombwa ko pasiteri wawe azabimenya ariko Imana izabimenya ndetse nize no guhana abanyabyaha ntizakuhananamo kuko wowe uzaba ufite urutonde rwawe wihariye urimo ibi bintu murabifuza gutya mukajya ngo ni ibintu byoroshye ariko byaje kurangira koko aba bamarayika batandatu barimbuye ya Yerusalemu yari imvugo yo mu mwuka ariko mu mubiri bizakorwa na Nebukadineza Ezekiel abyerekwa mu mwuka ariko mu mubiri Nebukadineza azabisohoza byose nagira ngo nsimire Jose hanyuma ngo nakanya usengera abantu bumvisha ubutumwa bakumva baratsinzwe hari abajyaga banihira ibizira bikorerwa hera bo bamaze kuvuga ati to byarananiye nta kintu tukiri ruhira byose byararangiye na cyane ko iyo satana abonye ko ufite umumaro itorero akora ishoka byose kugira ngo akwigizeyo ari nacyo gituma mubona abanyamasengesho benshi isisiteme z'abapasiteri zero zitabemera kubera ko mubangamira imigambi yabo myinshi bigatuma batangira ku ntego kuko abenshi ntago bakorera Imana pe sinzigera ntinya kubivuga ubundi ni ishyano ryatugwiriye nyine ubundi kubona ubundi ni nko kubona ibintu biriho mu bukristo mu Rwanda bimeze nko kubona igihugu cyamunzwe na ruswa yego igihugu cyamunzwe na ruswa ariko nubundi niko bimeze n'ubirahari ntagera acika pe igihugu cyamunzwe na ruswa urege usanga ari uregera cyane rwose urenganwa n'umuturage wajya ku mupolisi ugasaba wa mutunya gatanga ruswa iremereye n'ubundi umupolisi akakurenganya wajya mu mucamanza akakurenganya kuko nanone amafaranga yatanzwe nibisa nk'ibiri gukorwa mu matorero uyu munsi usanga umuntu wese ushaka kurengerwa arengewe n'abantu ni rwose ni ikintu gikomeye n'abagira inama ko nabyihorera nujya kindi barakorera bakwiye kwigishwa reka kwemera kurengana bibiliya bitwitoza iradutoza ukihanganira akarengana wangu urandenganyije ariko ku bwa Kristo mfite kugira ngo adaseba
sindi buje ku munduru nawe marezuma ntago twabyigishijwe na mpamvu tutabishobora yego Jose imana iguhe umugisha kwemera kumvira imana muri iki gihe kigoye ndabizi neza ngiye ndi mu Kristo wa DPR ntabwo nciye ndi mu Kristo wujuje ibyangombwa byose nanye ndi mu Kristo waho ariko aba pasteri benshi mu DPR cyane cyane abashumba bo mu paroisse bari mu bantu ba mbere bazengereje ivuga ubutumwa riri gukorwa mu Rwanda sintinya kubivuga iyo bakubonye kabiri gatatu watangiye kuvuga ubutumwa bwiza kuko ntago wabyemera kujya kuvuga mu rusengero byo ntago bikunda ariko iyo bakubonye watangiye kujya kubuvuga noneho bahita bakubwira ati turaguca aha nama mpamvu bidutera gushidikanya ku mana bakorera pamfi ihangane gato ngo usomere iki cyanditswe sibyo kubera ko iri si ijambo ry'Imana ntibari twigishije reka ngusomere iri jambo kirya giye ngiguhamagara utagira ngo ni ibintu giye buramfata mu mutwe nubwo umutwe wanjye bashatse kugira ngo bawuyaze ariko ndabizi Imana iri kumwe nanjye zabu megani bica 10 umurongo wa 26 havuze ngo iki haravuze ngo nkuko umushari wa vino usharirira kano kandi nkuko umwotsi ubabaza amaso niko umunyabute amerera abamutu abamutuma ubwo Imana ntiyanshubije hari ubwo nari ngiye kubaza nde umwana w'umuntu so umwana w'umuntu ngiye kubaza kugira ngo mbone uburenganzira ntiyampaye igisubizo ndabutambukije ubu butumwa rwose nanagira ikibazo azampamagara nzisobanura kuko ntago ndi umunyabwoba aho naciye harazwe Imana yaranchuze kuko nge mu ndeba niba ari umuntu wahizwe kwicwa ni nkuba yaraje iraswati buri kifata ndakubwira abantu ngo daimoni zafashe kumwako umunsi yafashwe kumwako hanyuma nimba nigenzuye ngasanga umunyabute uzarebe yutumye umwana ukamubwira ngo imvura iri kugwahenda norogera ngendera kuri butike bakumera iki kintu kizane uwo mwana agatangira ngi mvuranga ibiki ndanga yuko bigira gute ntago ngomba gutinya kuvuga iby'Imana yambwiye babyumve ariko ubundi pamfire kankubaze ko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo bazapfukamira ibigirwamana hari ubundi ni tudasenga umwuka wera tuzeho usobanukirwa ikigirwamana icyo ari cyo iki kigirwamana tuzapfukamira bazari iki hari ubundi abantu ntibamaze no kugipfukamira ndeka nkubaze we twibereye kumwe kuko ndabibona ko bamaze no kugipfukamira njya mbaza abantu ntago bagipfukamye ntibyaranye iyo 3363 mwirwa mubeshya ese bazi yuko ari ikintu bazaza bakabandika mu ntago muzigera mubona yanditswe rwose pe ntago izandikwa ku gahanga nkuko mwabo dusonye muri zekeri gikimenyetso mareka asize mu gahanga k'abantu ku muntu w'Imana ntabwo abantu bakibonaga ntabwo bakibonaga kandi Imana yo yarakirebaga gutyo kakibona bora na nyine naba barimbura barakibonaga cyane ariko kibazo kubundi uziko wasanga buri wese udukurikiye nambabarira akora muganga yumve ko nakirimo kuko ugishobora kuba kirimo impamvu ubona ndi gukoramo komanda gushimye abantu nibakoremo bumve ko nakirimo yes, nibare ko kabuko ko nakirimo kuko mugahanga ni ntabwo bazawukizanyura mugahanga ni mu mitekerezo ubitekerezo byawe ubona koko satana atarimo ku kaboko kw'iburyo ni imirimo uburyo ubayeho ibyo ukora bya buri munsi nta kimenyetso cya satani kirimo abantu nibasenge nongeye ndabivuze ngo abantu bongere bashyire amavi hasi basenge kuko ibi bintu uyu mubare bababwiye ntabwo bazahuzanyo noneho rekana naberurira kandi Imana yambwiye mu kwezi kwa 11 twenda gusatira kwa 12 ndo bari bonabibwiwe narose umuntu ambwira ngo uziko bazanye izindi nkingo amita mvuga ngo kwaje na Yesu ntibirashoboka se ngo zaje uyu mwaka abasenga ni basenga ya mezi tukiri mu kwezi kwa mbere kuko nigeze mbona n'ubundi haza guma mu rugo ntabwo nzi ngo ni ryari ariko iyo guma mu rugo urumva nyine satani afite umwijima akoresha kugira ngo gira gute bayobye intore z'Imana niba bishoboka hanyuma nimba njyewe Josephine reka nivuge
nawe pamfiri we turi kuma harije ubu nzakwishinga ngo kubera ko wagiye niba zije bakavuga ngo nitujye kugira gute tujye kuguziterwa nyene nzakwishinga ngo kuko ijambo ryavuze ngo tuzarya icica ntacyo kizadutwara hajye njye kwiteza uburozi mbureba ndebe uburozi mbureba reka mbibabwire gutya pamfire narasenze inyereka imva izi nkingo zizana narazibonye inyereka no munsengero zinjiramo amatente bayateye birangira kuko bibayeho abona bibwiye ni bambwiye tuziko burya nibwo nemeye kuri umukozi w'Imana kubera iki amatente barayazanye wacu barayatera ariko kuko marayika yashyize ikimenyetso ku muntu wayo iyo ugezweho irakubwira ngo nyuraha uziko Imana ishobora no kugucisha mu miyenzi ikakubwira ngo pfumura hano wiyende ukagenda rero kubera ko nasenze icyo gihe bwo abandi baryaga barya imiceri bari muri guma mu rugo bibaza ngo bimeze gute abagabo n'abagore bari mu barwana abandi ngo yaba byari birangiye umugabo akagenda abenshi baranarumarina n'abagize amakimbirane kubera ko bari hehe bari guma mu rugo nyina urabyumva ibyo batumvikanaga ariko nge nabashije gusenga nkajya nigira mu duhuru we ubu butaye bababuza ngo ntimukajye mu butaye barabashuka ukubwira ngo ntukajye mu butaye yarakubeshye numurimbye yaravuze ngo ntagisura ubutayu ntakimenya uko bimeze kubera ko yamaze kugera yashubijwe ariko burya mu butayu haba ibyiza hakurwa iki kintu kitwa imbaraga rata niba hari umuntu wasenze ubutayu nge ndimo niba hari umuntu wakize kubwijwe ry'Imana ngewe ndimo iri jwi ry'Imana iyo ryankijije rinkiza abo barozi rinkiza ibyo bice byose hanyuma wo mbwira ngo uracecekeje umwuka wera narababaye pamfire ka nkubwira nanabivuge niba abantu bashatse ko umwuka wera aceceka mu itorero ry'Imana twaramenyere kubwirwa ikabwira ngo mwana wanje ijwi rikubwira ngo mwana wanje hanyuma uyu mubyeyi ashobora kutabwira umwana we ngo mwana wanje ariko yakinjira mu rusengero yashyira university mwana wanje ndakwishimira yeruse kumbwira ngo iranyishimira nkigera muri no modogoto yanyishimira gase yabonye nkora ibiki ko naye ntarabikora kahubwo ubu ari bwo ngiye guhaguruka noneho nkayikorera ntacyo ndebye hanyuma nimba uyu umwuka wera yakubwiraga akanakubwiramo nari kumwe ariko ubundi mwuka uherutse gutanga ikiganiro ndakumva mwuka wera ngo yarakubwiye ngo utange amafaranga ngo kuyatangura uranusura kira kintu yabyo cyaranyigishije ntabwo ari buzaho Imana inyura kuko nangiye rambwe ngizantabara itagize gute inzira zayo ngo ntabwo nzi uko zingana yigeze nsohora nijoro ndemerewe mbabaye ijwi rambwe ngo soka ujye hanze nkwereka ariko we ndasoka njya hanze ngeze hanze ni nk'iki gipangu nanjye mfite agapangu kaciriritse karinganiye kanjye nk'umugore nyine wayubatse ndi umugore hanyuma ndebye mu nguni nta kintu nabonye subira mu nzu ndaryama ijwi rambwe ngo soka ariko ujye hanze nkwereka numva ni nk'umuntu nkubisuruye ndasoka njya hanze ijwi rambwira ngo ubura amaso urebe mu kirere nubura amaso ndeba mu ijuru numva ijwi rambwiye ngo wambarira ziranyenyeri ndavuga nirabara ziranyenyeri buse nazibara nkazishobora ubwo niha kujya kubara inzira z'Imana ni nyinshi hanyuma nahita mvuga nese mbaye Aburahamu ko ariwe yabwiye ngo uko urubyaro rwaye ruzangana mbese ngo uko ziriya nyenyeri ngo zizangana n'urubyaro rwawe wuzure uzabyara buzuzize nanjye narabaze ngeze kuri karindwi nyoberwaho ntangire nyoberwaho naho ngeze ndavuga ntibirananiye ijwi riranyibwira nta muhanuzi umbwiye rirambwira ngo uko utabaze ziriya nyenyeri nena ko utazamenya inzira zanjye nzanyuramo ngo utaba kuko yabonaga ndushye we hanyuma rero icyo mbwira abantu ni ugusenga kugira ngo tutazapfukamira iki uyu muntu ukiri mu buntu bw'Imana atazapfukamira ikigirwamana kandi ikigirwamana mutazagira ngo ni iyi ntebe bazakubwira ngo pfukamire ino ntebe pasi bazashinga igiti mu nzira bakubwira ngo gipfukame oya ntibizabaho bizaza mu mwijima kubera ko ari izi nkingo zose zatambutse umwuka we yaranganirije ambwira ikintu kije gukora mu bantu bivuze ngo imbaraga z'abera zamaze kugira gute zamaze gucika none se uyu murokore wari muri ADPR nkawe reka nkubaze twiganirire nk'umuntu wari muri ADPR covid ko yaje babwiye ngo nibajye mu rugo abantu benshi babigenje bate ntibahise bajya gukora ya misatsi yabo abenshi ntibagiye gusiga inzara hari nabo nabiroteye njya kubibabwira baramimpakanira uyu munsi wa none duhura yagize gute afunze shinyo hari ukuntu bafunga imisatsi bagashyira akantu hejuru mu mbano birasaba kugira gute birasaba twongere dukanguke ntego nazanye ni intego ivuga ngo yemwe abasinzire nibongere bakanguke basenge kugira ngo mwuka wera yongere amanuke kuko aracyafite kumva abamunihira nimba ubonye hari ibintu bipfuye hariya mu rusengero nk'uko ku mugani wabayaba ngo nudatanga icya cumi nta bugingo uzabona
ubugingo ubundi ufite muri wowe ni Kristo uri mu bugingo bwa wakiriye ukamwemera sebyo ni Kristo wakiriye nk'umukiza mu bugingo buri ufite ubugingo kwera bukwemere n'ukuri ufite Yesu afite ubwo bugingo afite ufite uwo mwana afite ubugingo ntabwo rero ubugingo ntabwo ubugingo buri muri aya mafaranga ntabwo babugura amaturo ntibabugura ibindi mihango yose y'amadini nta nicyo watanga pafe ngubwire imana ngo nguhe amafaranga ngo ndinde ariko hari abahanuzi hano mu Rwanda babwira abantu ngo tanga ituro ryo kwishinganisha niko babivuga nange ibyo bintu niko narimbize ariko ejo bundi uyu mwaka turangiye nta namafaranga nigeze ntanga cyagusetse navuze ngo reka nze ndebane n'iyi Imana none se ubundi mutanga amafaranga kwishinganisha reka tubare reka dukore dukore imibare isanzwe ubwo Imana muyigenera amafaranga ngahe mukurikije umutekano barindira kuko ni murebe amafaranga buri munyarwanda wese atanga ku by'umutekano kuko nta munyarwanda utanga amafaranga y'umutekano mu muri bano barara umutekano birondo baratugira amafaranga tugomba kubaho buri kwezi kwango baducungira umutekano ne mwibuke ko ntabwo twishyura daso ntabwo twishyura abapolisi cyane rwose ntitwishyura n'abasirikare niba twishyura inkera gutabara gusa y'amafaranga buri kwezi kandi nabwo abanyarwanda bamwe bakayatanga bisikiguza daso zitwishyuriye twashyikwishyura ngahe ntiwabonayo wishyura polisi nayo ntiwabonayo wishyura abasirikare hanyuma noneho nimutekereze abo nabona abo barinda umubiri kandi n'ubundi ntibawurinda burundu kuko abantu baribwa baracyagira gute Imana irinda ubugingo ikarinda no mubiri aho hari mufagitire yo mana we ndirimbo ni cyane niyabyumvore ndamukunda cyane ndamusaza mbona ari umufilosofe nuko mu Rwanda tutagira abantu baba inspire n'ibintu by'abandi Imana ikwishyuje ntacyo wabona wayiha ntabwo wayishyura ni murebe nta societe d'assurance mu Rwanda ihari iri privé ubwo tutavuze mitiweli nimwe itanga munsi ibihumbi hafi 200 ku mwaka ku muntu kuko kugira ngo mubyumve neza ni murebe amafaranga arama ikata umuntu umushahara buriya umukozi wa leta wishyura kuri rama aramutserebye neza amafaranga atanga ku kwezi nako ku mwaka ya rama ari mu 200,000 yashimirwa Rwanda leta y'u Rwanda kuba idushyiraho mitiweli abantu bagatanga 1,000 bigakunda ariko muzabaze bana bano muri rama umubwire ngo gukata ngahe ku kwezi hari usanga ukata ku kwezi 2,200 ibyo 2,200 nubishyira ku mwaka birabangahe birabi 200,000 na akaba nge nivuza kuri rama nibindi ariko Imana yo ntibaharama kuko rama ntikubuza kurwara nindi za mediplan izindi zibaho gutyo mba numva zivuga mba numva zamamaza gutyo kuno ntago zikubuza kurwara ndetse nize nakuraho urupfu ariko Imana ikubwiye ngo ndakurinda naho warwara ubwo yarakwivurira naho warwara ntupfa ububizi neza kudashobora gupfa kurinda ku Imana ufite mitiweli ntarembera mu rugo ariko ufite mitiweli y'Imana nta nubwo aremba ibyo rero dukwi kwibaza ngo Imana turo ryo kwishinganisha ibindi binyoma byabavuga butumwa ni imitwe y'abapasteri kugira ngo akuremo abana amafaranga gusa shoze ni birebire genda byemeranwaho nawe ikindi navuga ngo kurindwa kw'Imana ku mugani urabona nijoro iryo ryamyo sinze akensha yusinzira wasamye sibyo akensha yusinzira wasamye akensha yusinzira kana akaguruka kanaga hariya wenda hari bidayimoni bari bakohereje ati genda umwice ari kubu burinzi bwa mbere nshaka kubwira abantu no gusenga ukatura amaraso ya Yesu Kristo aho uryamye na amaraso ya Yesu niyaturinze nibwo burinzi bw'Imana butubaho iri hembi yo rije ngo riguhinguranye usinziriye marayika ni uvuga ati stop nahageze hagu umwana wanjye wamushobora ukikanga wenda ari nk'umuntu ugukubisa urushye wakagukumva utangiye kubabara hano ugatangiye ati mu izina rya Yesu izina rya Yesu nibariveho rirakomeye kuko nge nararibonye ryarankijije yego nibyimbaraga Jose dusengere Imana ibahe umugisha dupanga undi munsi none tuzaganira kuko iryo zina waribonye urakoze abantu bari bankurikiye rero Imana ibahe umugisha ariko hari ibintu byinshi twagiye tuvuga bakagira ngo nuko kubeshya wenda ntago bihari reka mbasomere mu migani migani 11 ya migani igice cya mbere sorry igice cya mbere mu migani
ya jambo nababwiye ngo Uwiteka yarabahamagaye mwanga kumva abenshi banze kumva ngo ni bya babahanuzi ni bya basazi na magambo nabwiwe inambira nahwari reka ndibasomere hanyuma dusenge tuzasubira iby'Imana nta wabivuga ngo birangize imigani igice cya mbere bene data bankurikiye niba mufite za bibiliya muzirambure ni jambo rivuze ngo kuhera ku murongo wa 23 haravuze ngo nimuhindurwe n'imiburo yanjye dore nzabasukaho umwuka wanjye nzabamenyesha amagambo yanjye mwandike mu mitwe mukomeze ngo narabahamagaye iri jambo niryo natinye cyane narabahamagaye muraninira nararamburiye ukubako ntihagira ubyitaho ngo ahubwo mwahinyuye inama zanjye no zose no gucyaha kwanjye ngo nuko rero nanjye nzabakina kumubyimba icyo mwatinyaga kibagezeho none se buri iri jambo rijya kuvugwa nimba kumugana Imana yarabwiye abantu ngo nibaze bakizwe bakanga kumvira umwuka w'Imana yatuma umuhanuzi mu muhanda babona avuga ngo ni umusazi bambona nanjye hano bakavuga ngo uriya yaravangiwe hanyuma y'Imana umunsi ibyago n'amakuba byabateye bazayitakira nabo ntagiye gute ntagizabumva Yesaya 42 Yesaya 42 umurongo wa 20 umurongo wa 18 haravuze ngo mwabipfa amatwi mwe nimwumve mwampumye mwe nimurebe mwitegereze hari indi mpumyi atari umugaragu wanjye cyangwa hari ikindi gipfa amatwi atari intumwa yanjye ntuma hari indi mpumyi atari umuyoboke wanjye kandi hari impumyi atari umugaragu w'Uwiteka areba byinshi ariko ntiyitegereza amatwi ye azibutse arazibutse ngo ariko ntiyumva chase narekera ntabandi mana mbese ibi bintu byose bihagurikiye iki ku muhanuzi w'Imana kumuvuga butumwa mbese abo bantu birabashiki nta zindi mpumye ntago yavuze ziriya mpumye pamfi ntago yavuze ziriya mpumye zihumye amaso zitareba iriya mpumye nta n'icyaha igira kubera ko itabasha kureba ngo icumuzwe amaso yayo hanyuma Yesaya 40 naho ni ijambo rivuga ngo ijwi ry'urangurura kambasomere amagambo y'Imana ni ijambo ry'Imana sinjye waryanditse umurongo wa 6 ijambo ijwi ryaravuze riti rangurura maze habaho ubaza ati ndarangururira iki abantu bose bameze nk'ubwatsi n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'uburabyo bwo kugasozi ubwatsi buraraba uburabyo bugahunguka kuko umwuka w'Uwiteka ubuhushyeho nukuri abantu ni nk'ubwatsi tumeze nk'ubwatsi turaraba mu gitondo tuba tumeze neza nimugwa bukaraba Imana ibaho umugisha bari bankurikiye reka dusenge abari bankurikiye kandi titire navuze ni ijambo rivuga ngo nimusenge abari basinziriye mwe nimukanguke mwongere musenge reka dusenge dusurikira aha tuzasubira naho ubutaha iby'Imana ntaho bivuga ngo birangize data wa twese mu izina rya Yesu Kristo uri Imana ishoboye kandi uri Imana ifite imbaraga n'ubutware no gukomera uri Imana y'amahoro twabonye mu byago no mu makuba uri Imana twabeshejweho n'ijambo ryawe niwe waremye byose urema ijuru n'inyenyeri byose uhanika ikirere ibintu byose niwe wabiremye nubwo abantu benshi barimo bapfapfa n'abavuga ko atari wowe wabiremye nago twigeze twizana ku isi niwe waturemye turabigushimiye turaguhimbaje uyu mwanya wari wemeye ko tuvuga ibyawe dutambutsa ubutumwa bwawe ku bantu bawe kugira ngo be kurimbuka bazize kutamenya bazize kutumva ndagushimiye rero ndasengera pamfire kugira ngo ukomeze umwagurira imbago ukomeze umurinde nyaguhora ku ngoma ni wowe Uwiteka muhamagaye mu gihe gisa nk'iki gikomeye nubwo abantu benshi bashyira komantere ngo ayobye abantu ariko ntago abayobya abantu bakeneye ukuri kandi ukuri ngo niko kuzaba batura urakoze urakarama rero dusoreje hano dusoze ntusoze ukomeze ukorana natwe iby'ubutwari urakoze urakarama n'uhabwa icyubahiro nanjye ugiye kugenda ugendane nanjye nusigaye usigane nabo urakoze urakarama n'uhabwa icyubahiro icyubahiro n'icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo amen.